Mumeze mute mumeze mute twebwe tumeze neza rwose urumva tumeze neza ameze neza cyane urumva utikunze kwikunda gusa tumeze neza turikunze kuraje ni zose uturebye rwose tubaga tubano bantu bafite banga bafite banga no kwikunda nitwa Isabelle Dusengimana Alphonsine Mukabuna aha ngahuri wahageze ni kwikunda TV ni channel yagiriweho wowe ishyirwaho kubera wowe kugira ngo tugufashe kumenya ibyiza byinshi utarusanzwe uzi hanyuma numara kubimenya utangire ubikoreshe si byo se nibyo niyo mpamvu natwe ubona dukora ikiganiro twishimye kuko twamaze kumenya iyi garlic twarayimenye reka ngire gutya kugira ngo nkabereke neza akenshi iyo umuntu yumvise garlic garlic akangaho ko wongeraho garlic thyme yego ni ukuvuga ngo nyine ni tungurusumu yongeyeho iyo team tungurusumu rero nta muntu utayizi yewe nta n'utazi ibyiza byacyo ndetse no ku mafunguro ntabwo igomba kuburaho yego ntekereza ko umuntu ayishyiramo kubera ko azi impamvu utayizi turayimubwira ariko usanzwe uyizi Courage kandi ntukabyihererane n'ubusanzwe yizi iyi garlic team rero mpamvu tuyizanye aka kanya tugiye gufasha noneho mu kwikunda twikunda twego ubwacu nta bindi bintu biri ku ruhande dusangira nabyo ibyo twinjije mu mubiri parasite kubera iki parasite zatuzonga kuki bazo parasita utwo turiye ibyo bikoko byo kandi bikatumira umubiri wacu ntubone za ntunga mubiri kandi twavunitse ibaze wavunitse mu gitondo ijoro ntiwasinziriye neza uri gushaka ifaranga kugira ngo wicakire za ntunga mubiri winywere ya rovera jeri winywere ya rayitiritara n'ibindi byose twagiye tukubwira hanyuma ya parasite ikagira yamara kugeramo akagira kandi ngeta kabitwara ukazasanga uri guhuha n'umuyaga sibyo uri guhuha n'umuyaga wajya kubira ugasanga wapi ntago biri kugira biri kwiyongera ugasanga ugiye kugera mu mutuku kandi urya unarya neza unanywa neza ariko ntumenye impamvu ibyo bintu bitakuyobora kugaragaraho ushobora kuvuga turakora tuvuza buri bose ni ibiki ubundi bose amanizambe batubana mu nzu ni yamabana mu nzu urugero amibe amibe ni icyo nicyo kibi cyane hahandi kitsimba mu mubiri yitegereje intungamubiri uri buze kurya hanyuma iyo zabuze iyo kintu zirakuzonga ukaribwa amibe irakurya kugira handi igera noneho iba yarafashe umubiri wose amibe yamaze gufata umubiri wose ubundi uhita ubyumva pe urabyumva umererwa nabi rwose uraremba hanyuma rero koresha iyi garlic team kugira ngo wivure wirinde no kwivura irinde banza wivura amibe wirinde amakanseri wirinde ubundi burwayi bwatuma ubudahangarwa bwawe butazamuka ubudahangarwa bw'umubiri ni bwo butuma tubasha kwirinda tubasha kwirinda indwara ntagire amabakteri cyangwa se utundi tuntu tutwataka wirinde wivure za nzoka zo mu nda usanga zizengereje abantu benshi hari ikintu kibabaza rimwe na rimwe njya nkunda kukibaza urumva iyo ikigutangira ikikwataka urarya ikabitwara ariko ikibabaza kurushaho nuko hari igihe kigera ahubwo nabyandika kubuza kubirya bikakubuza kubirya ukazasanga peti wapi wabona ibiryo ukumva ugiye n'umuhumuro wacu hari ibiryo bigeraho kubera ya mibe yakusonze hari aho ugera ibiryo ukumva biraguhumurira nabi wanabyumva ukumva ugiye kumererwa nabi urumva atari ngombwa cyangwa se bimwe ukabisezerera nyabona koresha garlic team. None ikindi kintu cyiza cyane wa muntu we. Hehe. Ku muntu wari wese kandi iyi ngira cyane. Ku bantu bazi ingaruka ziza z'inzoka harimo za mibe n'ibiki byose ntago yatinya gufata kano kantu. Kuko ingaruka zazo ziba ari mbi. Kuko urugero nk'uko bagabo hari abagabo bagira batabasha kuba bakora imibonano mpuzabitsina kubera zino amibe. Hari abantu bashobora kuba bafite icyo kibazo rwose ntibatinye kutugana turabafasha bigasubira ku murongo bagasubirana ubuzima busanzwe ni ibintu bishoboka kuba wakira ukoresheje iyi garlic team ni ibintu tuguha garanti hari umuntu ushobora kuvuga ngo nahuye ngo na benshi ngo nagiye ngo namwe ibintu byaranze ngo se ngo iyi ngiyi yo ngo bimeze bite itandukaniye n'izindi ngenda kubwira ngo ubufite garanti ahandi ushobora ku
kubifata ukajya no kwa muganga bakakubwira bati ntayirimo ntayirimo wayisanga mu kazi kwambaza uti byagenze bite ko nyifite nana gusubiza yawe ayo waba wakubwira kubera ko byizewe kubera ko byizewe cyane rwose duhamagara rero kuri izi nimero tugiye kukubwira kugira ngo ubone iyi garlic team hanyuma wivure umere neza cyane 07 Urazi wowe ako tuzazana he kandi nanone abifuza ko hari icyo twababwiraho nabo muri comment bajye babishyiraho dukomeze twikunde muri commentaire ngo dushaka kuba tuzana ibintu wenda ukabona we ntabwo urenteresi yabyo ariko urabyemerewe ijana kwijana gutubwira uti cyangwa uradutegetse muzambwire kuri iki kintu twiteguye kuzagusubiza hanyuma dukomeze twikunde tubisangiza n'abandi dukora subscribe kuri iyi channel ibyiza byinshi cyane biri imbere kandi hanyuma mama Isabelle reka mvuge nti bye bye bye.